Ibi byabereye mu mudugudu wa Bugarama mu kagari k'Agateko ni mu murenge wa Jari mu karere ka Gasabo ubwo nyakwigendera Uwineza Etienne w'imyaka 23 y'amavuko wigaga mu mwaka wa mbere wa kaminuza muri kaminuza y'u Rwanda Butare yasangwaga mu mugozi ariko kandi apfukamye ibyateye urujijo benshi yamaze gushiramo umwuka w'abazima mukuru we nga yaboshya Silas waruna mucumbikiye mu nzu yarasanzwe akoreramo imirimo yo kogosha yabwiye BTN TV ko batunguwe n'urupfu rwe gusa akaba yagarutse kukuba uyu musore mu kwezi kwa mbere ku itariki 8 yari yahuye n'abagizi ba nabi mu murenge wa Ngamba mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo y'u Rwanda gusa akavuga ko ibi bikomere yaramaze kubikira ibyo atangaza ko nawe urupfu rwa bucura mu muryango wabo rwa mutunguye yewe nitwa ngaboshya Silas abantuye muri kano kagari k'Agateko muri uwo murenge wa Jara tugusanze hano niho bivugwa yuko murambo wa nyakwigendera wakuwe ni naho yanabaga mbere yo kwitaba Imana mwabanaga gute se mwabanaga isano mufitanye mu gihe isano dufitanye uriya musore ni murumuna wanjye ari we bucura bw'iwacu ubwo yari afite imyaka 23 iyo myaka 23 yigaga kaminuza mu mwaka wa mbere ibutare ubwo yaje kuba yagiye ikibazo mu kwita cya 8 zo kwa mbere kwizo tariki nibwo abagize bana bamushimuse mu murenge wa Ngamba aho bari batuye mu karere ka Kamonyi baza kumutemagura bamukata umuhogo bamusuka mu kiwoda mu rugo aho batemye bamutema amaboko bamutema ku maguru imisaya ubwo bamaze kumutema ariko bamugeje ku bitaro bikuru bya Remera Rukoma bukiye bwa ku itariki 9 ku itariki ya 10 bari se hashika bakomeza kumuvuza nyine umuntu aroroherwa agera naho akira amaze gukira nibwo namuzo nyanga nkomeza kumuvuza muri ya ntuza iri ya covid iguma mu rugo ya kabiri yo mu mujyi wa Kigali niho ahongaho nabakomeje no kumuvuza niyo mukora mu rugo mujye kumuvuza mu buryo busanzwe umuntu aza gukira ubwo habajeho urupfu rwatunguranye ejo itariki y'ejo bimaze gutungurana nibwo twabyutse mu gitondo dusanga urugi rufunze neza nk'ibisanzwe turakomanga umuntu twumva ni iki tubona ko ari ikibazo gikomeye cyane urumva duhagurikira guhamagara inzego z'umutekano kugira ngo zidufashe kureba impamvu uwo muntu atarimo kugira gute atarimo kuba yakingura atari kuvuga turabona tujye byose ubwo habayemo ikibazo inzego z'umutekano zarahageze komanda wa Jari ibi irahagera inzego z'umutekano mbese muri rusange zose zarahageze kandi ziranadufasha kuko baraza bafata kino kirahure bagikuramo kuko mu imbere harimo amafera bito hafunze kuko yafukinyisha agafera bito kuko ahangaha ni ahantu harimo agasaro de coiffure ubwo yararaga mu cyumba cyako ubwo nibwo komanda yaje akuramo kino kirahure bakuramo ya fera bito ibikinze mu imbere urumva ko yari yakinze bihagije nibwo twakinguye dusanga umuntu ari mu mugozi yitwaga niyo ni yitwaga Uwineza Etienne hanyuma yari ari mu mugozi ate yari yawumanitse hejuru hagarara ku gatebe nk'uko wenda hari bamwe babigenza nasanze ari mu mugozi mu buhe buryo bivuze ngo nta gatebe kari gahari hari ya ntebe yo muri salon de coiffure y'amapine urumva ko niba yo yakoresheje nta wamenya kuko nta muntu hari uhari ariko ibyo byose ntabwo hano hari cyane mu buryo mbese ni urujijumva ko ntabwo hari cyane mu buryo umuntu ahita ngo kuko ntabwo bamusanze yimanitse yaba ku mabati barebye kugira ngo barebe ko hari umuntu wasambuye n'ubundi akaba yamugirira nabi mbese ni urujijo ku rupfu yapfuye ni urujijo kuko kugera size nziza kuko n'inzu yari ikinze neza ari komando wifunguriye agakingura inzu nk'uko byagaragara n'abaturage bose bahari ugasanga ko ari ibintu ntabwo amenye uburyo wabiteguyemo
ntiwamenye n'icyo kimuteye ibyo bamuterereje ngira ngo wamenye uko byagenze urabivuga uti wenda n'ibyo bamuterereje haravuga yuko koko bishobora kuba ari ibindi bintu bitari ukwiyahura atari uwo mugozi wamwishe ntabamukeka ko ari iki ngewe nabangiye mu gukeka nabangiye mu gukeka kandi burya ukeka kuko hari ibice ugomba kubona mu bimenyetso ngewe muri icyo gihe ngewe nshobora gukeka kubera ko nta bimenyetso na bike mfite kuko umuryango arakeka ngo umuntu agize gutya na gutya kandi ikigaragara ni icyo twabonye bari bamukoreye ibyo ngibyo ku itariki 9 z'ukwezi kwa mbere kugeza ubu batawe muri yombi bihagaze gute aha abo bantu batawe muri yombi bamaze gutabwa muri yombi inzego z'iperereza zirakomeza ribu ikomeza gukora iperereza mu buryo bwimbitse kuko nahangaho barahageze ribu y'akarere ka Kamonyi ihinzu twayikoreye imi biganiro tubasha guhuza imitwe biganiro kugira ngo tubashe kumenya nibuze intandaro zishobora kuba zateye urabugizi bwa nabi bw'abantu ubwo nibwo twakoresheje ibishoboka byose turahabwa ati muzashishoze murebe mwumve ibiva mu bantu mwafashe twahebwe ntago mu muryango wacu nta bintu by'ibibazo tugiramo nta makimbirane ni ibintu byaje bitunguranye hanyuma haba hari ikindi kibazo yaba yarafite wenda mukeka ko gishobora kuba cyamuteye kwiyambura ubuzima ya njyewe urabona amaze imyaka 8 ntaba hakurya iriya ubwo ndamutse nsubiye mu makuru y'umuryango byaba ari ibintu biri kure cyane ubwo aho byari bigereye yaba mu nshuti zabo ibyo sinabimenye uravuga uti yari amaze gukira ukurikije uko wamubonaga ese ibyo bikomere yari afite byo byabaga bimutera ikibazo n'ubusembwa akaba yagira komplekse wenda kumva afite ipfunwe ryo kujya mu Rwanda ya ikijyanye n'ibikomere naramuvuje mu buryo buhagije ndamuvuza mu buryo buhagije ntabwo yari agifite igikomere kinagaragara mu buryo ugomba kubona igikomere 100% kuvuga ngo icyo gikomere ni ubusembwa muri make nta kibazo yagaragazaga yabafite rwose pe nari namuvuje mu buryo buhagije mu buryo umunyambonaga ko ibintu byose bimaze kugenda neza bamwe mu baturanyi baganiriye na BTN TV bavuga ko babonaga muri iyi minsi uyu Uwineza Etienne asa n'ufite ibibazo atameze neza nubwo yari yarakize ibikomere yatewe n'aba bagizi ba nabi nabonaga nk'umuntu w'umurwayi kabisa ku gihe yabaga mu cyumba hari wabonye ntatekaga bakamushyiramo ibiryo nyuma yariraga wabonaga mbese ari umuntu ubona mbese utameze neza mu buzima bwe niyo nsaba Jacqueline ni umuyobozi w'isibo yarituwemo n'uyu Uwineza Etienne yanaguyemo yabwiye BTN TV ko bari baramwakiriye ndetse banagerageza gufasha mukuru we kujya bamugeza kwa muganga hifashishijwe imodoka y'umutekano y'umurenge wa Jari ngo kuko yari yarabasabye ko bamufasha gusa ngo nabo batunguwe n'urupfu rwe ngo dore ko byari biteganijwe ko kuri uyu wa mbere yari kwerekeza ku ishuri mwe murakoze nge nitwa Niyonsaba Jacqueline haba mpagarariye isibo ya mbere ndi umuyobozi wayo urupfu rw'umusore narumenye ryari ese yari ari hano mubizi yabaga hano ni umuntu waje aje kwa mukuru we yagize ikibazo ahantu yaratuye iwabo mu rugo n'umwana w'umusore wiga muri universite ajya gusura iwabo agezeyo ararayo umunsi umwe ubwa kabiri bukeye nibwo abantu baje kumushimuta baramutemagura bamutemaguye umuryango uhitamo kumujyana se hashika kumuvuza amaze koroherwa muzana kwa mukuru we mukuru we yamuzanye yarabitumenyesha nk'umuyobozi w'isibo turamubona noneho tukajya twitabaza imodoka yari y'irondo y'umutekano tukaba tumujyana kwa muganga kwipfukisha umuntu yari amaze gukira hanyuma urupfu rwe mwarumenye gute ese mukurikije uko mwayibonye wenda kugira ngo natore imitwe z'abaturage zive bavuga bati bamwe bati ni amadayimoni abandi bati yishwe gutya abandi bati ntiyabuye urupfu rwe mwarubonye mute bo murakoze ntabwo navuga ngo ni amadayimoni sinavuga ngo ni ikintu nashoboye kubona ni uko uyu mwana yariyahuye yari afite umugozi mu ijosi uyu mugozi ko bivuga ko ngo yari apfukamye anamufashe ku buryo bugaragara nanjye niko nashe kwibona ariko icyo zinkubwira nta kintu nabivugaho kuko hari inzego zibishinzwe zipima umurambo nizo zagaragaza
uko byagenze uko nanjye nabibonye nuko byagenze niko nabonye mapfukamye nanjye mu byukuri wo ntabwo yaramaze iminsi naha ntabwo navuga ngo tumuzi neza cyane kuko yari umurwayi yararwaye amaze gukira atangira kujya hanze tutangiye kujya tuganira yarakize ashaka kujya kusubira ku ishuri kwiga kwiga muri university aho yigaga abwira mukuru ati ngiye ngiye kugenda mama wabo nawe araza muzana n'amafaranga 190 abimushyira no kuri telefone arangira amubwira ati nzatujya gutangira ku wa mbere nibwo yapfuye ejo yari teganyirwa kujya ku ishuri ariko kuba tumuzi nk'umwana yitondaga cyane kuko ntiyavugaga menshi bo utumwe ngiye nagiye n'abaturage nuko gusa ngiye ufatanye n'abaturage bahise baza kudutabara inzego z'umutekano ziraza baraza babona umurambo barawujyana uri kibagabaga baradutabara ariko icyo nabonyeshaga nuko hano muri kano kagari kagateka ibyo ntibyahabaga nibwo bwa mbere baye kandi menye ko ubungu yari n'umushyitsi nibyatunguranye cyane twagerageje kuvugana na bwana Dr. Murangira Thierry uvugira urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda by'agateganyo ku murongo wa telefone gusa ntibyadukundiye ko tumubona kugira ngo tumenye neza ibyavuye mu iperereza ku cyaba cyishe inyuma y'urupfu rw'uyu Uwineza Etienne dore ko ngo nubwo bahageraga nabo bagerageje gushaka icyaba cyamuhitanye bikabayobera ngo kuko n'umugozi wari umuri mu ijosi utari umufashe ikindi kandi ngo yarapfukamye ndetse ngo banarebye hejuru y'inzu ngo barebe ko hari uwaba wasambuye akamugira nabi ariko babura ikimenyetso ibarushimwe biwe kikeve Christian BTN TV i Kigali.